Tugiye kwakira umunyarwenya witwa Lucky Baby. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane twakire Lucky Baby. Melissa arambabaje ntago avuze ko nabaye wa kabiri. Oya ngiye kubyivugira nihamagare. Oya mwimagine nkaho ari cya Kevin Hart kije kubasetsa. Muvuze induru induru ya mufane bisanzwe. Takina Ladies and gentlemen, this is Jen's Comedy Show. Are you guys ready for Lucky Baby? Ladies and gentlemen, give it up for Lucky Baby! Eh? Uvuze? Wabaye wa mbere? Teknolojia. Merci atwigisha kwigira kuri bakuru bacu b'abanyarwenya. Bakuru bacu ngo ba muri comedy store, ku Churchill show, ngo tugiye turebe uburyo ba performinga, tubyigireho natwe tuba abanyarwenya bari international. Abanyarwenya b'umwuga. Jewe nkunda sinzi impamvu nigira ka discipline navuze ka mbigireho none ngira amahirwe mbona yanabatumiye baje guperforminga ye hano muri Genzel. Haza MC Mariachi ajya kuri stage, akijya kuri stage nahise mfata agenda yanjye njya backstage ndandika ndeba utuntu twose ari gukora kuri stage, ndeba kuntu ari gutambuka ndavuga ati ibi ngibi nzabikora. Noneho umunywanyi yikoza muri audience azana Kristera aramuterura bagwa hasi. Akonda kandika niko ngiye gukora. Melissa vayo hano. Urabyanze? Nge kambibwira ibintu naje kubabwira ubundi nigendere. Hari famille ziba ziri class. Iyo bagiye guhana gatanya nk'imiryango y'i Kigali imeze bye, iyo bagiye guhana gatanya aba ari ibintu biryoshye mana yanjye nubwo aba ari gatanya. Baragenda bagatumira anti anko n'inshuti z'umuryango bakicara aho ngaho, ukumva umugabo afashe ijambo agiye guhereza umugore we gatanya, ahise atangira ngo baby agiye kumuha gatanya ikazi iryoshye. Hani nararebye mbona ndi kujya muri Canada ngiye gusupplyinga y'insinga nkatinda bikakubabaza nyine bikandenga, reka tuwe dufasha akaruhuko, relationship yacu tuzayikomeza. Za nshuti z'umuryango na anti nanko bakajya kubunga ngo ntabwo muhita mufata umwanzuro, mubanze mujye kuri date mubyigeho muzafata decision nyuma. Nanjye papa wanjye na mama wanjye sha bonago birirwa batumira inshuti z'umuryango. Wapi inshuti z'umuryango zirahurura. Ujye kubona ukabona papa ari hari mwumva sha matango nina gutsinda muri iyo nzu uzayitsindamo. Tuzareba imbwa n'umugabo kajya kubona na Mary nayo ikoje ku ruhande ngo hehe ra next. Nago ndabasha kugira ngo wenda ngira ubushobozi bwo kuba najya gutembera mu bindi bihugu byo hanze ngo ndebe se ibintu biba bimeze gute. Twebwe u Rwanda ruri unique kugezaho n'abageye bacu ubakumva ko bavuga utuntu twiyubashye. Asewe murakoze kariyubashye abashu turi kugendana. Nitwa Tony akazuba Tony. Umva bageye bacu. Yewe naribashije ati ninjya muri Kongo nkareba umugeye wabo Zabisoso Tongoronyako. Ibyo bintu nkibaza bizaba bimeze gute. East Africa hari event zijya zibaza America Got Talent murazizi. Hagenda hakajyayo utwana tukerekana impano dufite tukagaruka. Kubera iki hatajya hajyayo utwana two muri East Africa? No senge kari ino brage ni yanyu. Ngenzi ko tutagiye. Ntago twigize tujyayo.
ndagira ngo nsabe Melissa aze agiye kuba Simon ngagiye kuba Damascene uri kumva aze agende yakira akana turahera ku kana ko muri England duhita tuza hehe muri staff ako ino brage musanzwe muyizi ko muri kuyimfasha abanyira Melissa rero Simon rero ugiye kwakira utwana gusa ibintu byo kuvanga amashyi muri Amerika ugiye kwakira akana ka mbere karaza hano ukabaza amazina ukabaze n'impano gafite kakwereka impano gafite akandi kana nyine utwo twana turaba turi kuva muri ngewe nsubire hariya twakira utundi twana twinshi twerekana impano sibyo mu rwego rw'umutekano ndi Simon cyangwa Simon ejo niba uzamemba mugabanye mwitanga ibitekerezo byinshi ikindi kandi namwe muri American Got Talent hari ukuntu basakuza umwana aririmbye yego wenda ntabwo biri bakore ku mutima pe gusa mu pretending nkaho ari akana kazi imana we musakuze acira ko kana. Ladies and gentlemen, give it up for Brian from England. Bitesha. Bite muri England ako boss. Kabaze amazina yako ukabaze n'impano gafite. Hello. Hi. What is your name? My name is Brian. I'm from England. Ako uyigize Simon nawe. Which talent do you have? To sing. Ah, you are a singer. Yeah. The floor is yours. Mana we. Uratuma ndirimba. Fina, you're beautiful, see, I just used to be happy. You and I. When a diamond in the sky. Singing to the fire, see. Abumva ko barabo bageze muri America Got Talent. Akora akira kandi kana. Akandi ko karivuga kageza. Nikabanguke vuba vuba. Ambo. Hi. How are you? Nta kibazo. What is your name? Kasongoye. Impano. Mbaza impano mfite. Ufite impano? Simon. Mu Cyongereza. Kasongoyeze ni Cyongereza? Mfite impano yo kugamba. Ndaririmba. Tangira ubuvuge. Hozambe shifura wenda musanya nyangirira. Akira kandi kana gasoze ko mu Rwanda mana we nako mu Rwanda. Nikabanguke. Amashimeshe cyane ku mpano yo hano kuva mu Rwanda rwose. Murakoze cyane. Ufite impano? Oya uko nitwa. Witwa nde? Habarushaka James. Ufite impano yo kuririmba. Watangira. Mutagatifu wae. Umva uyu munsi tugiye kugura bya bikoresho byose bya electronique bizatuma urugo rwacu ruba rwiza kurushaho. Uvugishukuri. Kandi byose turabigura no muri Samsung 250. Karibu mwiza buzinenge. Iyi niyo dukeneye pe. Ngiye rwose nzajya nyirebera aho bwa bwiza bwawe mbubone bwose uko busa ukuntu ari nini ukuntu ikomeye abana bacu bazajya bayirebera amateka y'ubuzima bwacu rwose. Umfungire iyi ngiyi. Ayayayayayayay. Mega frigo nziza we. Ni nini ni nziza uzi ko iyi ngiyi yo nkiguko bari kukumva. Iyi microwave rwose yatuma urukundo rwacu rudakonja pe. Rukuzadushyiramo tugashyushya rugahora rushyushya imyaka yose. Byose pakira sha. Nyarutsa uhabibonye? Samsung 250 rwose ni wabo bakundana. Samsung 250 ni Shuadel. Gana maduka ya Samsung 250 ari muri KCT, Nyabugogo, Giporoso, Gisimenti, Musanze na Rubavu.
cyangwa uhamagare kuri 0788 31 68 91 ku bindi bisobanuro. Kabukinga hongera inyana ubwatsi, kabukinga hongera